Tekereza neza, uki muzima. Ese bireba nda ye, nawe birakureba. Umva re. Tega matwi. Byiteho. Nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe imyifatire ishobora gusenya umubano w'abashakanye. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka mwami wacu, ngushimiye urukundo rwawe rutarondoreka ukunda umuntu, ugakomeza kumwitaho, izina ryawe rihimbazwe. Nyagasani, nkweretse ingo zose ngo zubakire, ufashe abazibamo bagire imibanire myiza, bityo hamwe n'abana wabahaye cyangwa uzabaha bazabe mu mubare w'abazagusanganira ubwo uzabuje gutwara umugeni wawe. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Nagira urugo rwiza rushimi shuwo nakunze. Nagira urugo rwiza baba nabanezerewe. Nagira n'urugo rwiza juru rito rutare gihe no mutoya. Imyitwarire yose ituma mugenzi wawe mubana atishima cyangwa atamererwa neza ishobora kuba imbogamizi mu mibanire yanyu. Igikorwa gikozwe rimwe gishobora kwihanganirwa, ariko iyo bibaye akamenyero ndetse bigahinduka ubuzima bwawe, aho rwose byica umubano wawe n'uwo mwashakanye. Umugabo witwa Willard Hurley mu gitabo cye cyitwa Love Buster yasobanuye ijambo ryitwa Love Bank. Mbishyize mu Kinyarwanda navuga ko ari nka banki y'urukundo, kugira ngo abashe gusobanura ukuntu imyitwarire ishobora kubaka cyangwa gusenya imibanire. Ibitubaho byose mu miryango yacu n'abafasha bacu bigira ingaruka kuri ya banki y'urukundo rwacu. Murabizi ko ubusanzwe banki tuyikoresha dufunguzamo za konti, undi tukajya tubitsamo amafaranga, ndetse twayakenera tukajya kubikuza. Uko ubitsa inshuro nyinshi niko agenda abamenshi yongera. Iyo ubikuje rero agenda agabanuka. No muri iyo banki rero y'urukundo iba mu mibereho yacu niko ikora. Uko umugore cyangwa umugabo agukoreye cyangwa kugaragarije imyitwarire myiza niko aba abikije muri ya banki yawe y'urukundo. Iyo agaragaza rero imyitwarire mibi cyangwa ukoreye ikintu kikubabaje, aba arimo kubikuza muri ya banki y'urukundo. Iyo ibintu bigenda neza uba ufite umunezero, ukagwa neza, ukumva kandi ukihanganira umufasha wawe uba urimo kubitsa muri ya banki y'urukundo. Ibyo bigatuma ubikorewe yumva ko akunzwe kandi yitaweho. Ubwo niko ya banki y'urukundo ye iba irimo kujyaho amarangamutima meza menshi nagereranya n'aya mafaranga tubitsa muri banki zisanzwe. Iyo ibintu bigenda nabi rero usanga umuntu ababaye, ntagira umutima mwiza, ubwo n'amarangamutima y'urukundo akagenda agabanuka. Ubwo rero aba arimo kubikuza muri ya banki y'urukundo. Ubwo n'imibanire igatangira kuba mibi cyangwa kuzamo ibibazo. Iyo ibintu bikomeje kutagenda neza bigenda biba bibi, ni hahandi umuntu agenda yumva amarangamutima y'urukundo amushiramo, bikarangira umuntu rwose atagikunze uwo bashakanye.
yabigeze kuri urwo rwego igikorwa cyose mugenzi we akoze niyo nta mutima mubi ukirimo cyangwa atabishakaga nyiri kumva urukundo rwaramushizemo akantu kose akabonera mu ndorerwamo mbi ko atitaweho ko yagowe. Nongeye kugaruka kuri cya kigereranyo cya konti y'amafaranga muri banki. Iyo ukomeje kujya kubikuza nta yandi mafaranga wongeramo, tuvuge ko rufitemo 100,000 kandi ugakuramo 20,000 ejo ukongera 30,000 aragiye ukongera 20,000 aragezemo ukongera 10,000 aragezemo ukongera indi 10,905 hasigayemo 5 gusa. Nugenda kumara bya 5 ya banki irasigaramo 0. Iyo bikuza rero nta yandi wongeramo bigeraho ayo ufitemo agashiramo igasigaraho ubusa. Noneho ko hari amafaranga make bagenda bakata kuri ya konti kugira ngo ikomeze ikore, ugasanga umuntu yagiye mu gihombo. Bakunda kuvuga ngo yagiye muri mwe. Bagenda bakata utwo dufaranga dukeya none ugazasanga uragiye bakubwira ngo uhubwo wowe ubereyemo umwenda banki. No mu rukundo rero ni kimwe. Iyo ukomeje kugira imyitwarire cyangwa ibikorwa bimwe na bimwe bidashimisha mugenzi wawe, ni kugenda ubikuza, ni ukuvuga ugenda ugabanya ubikuza aho umuntu yumva bya byiyumviro yagiriraga mugenzi we yakugiraga nk'umufasha we muri kumwe n'aya marangamutima y'urukundo agenda agabanyuka akagira igihe yumva yaramushizemo, kubera ko hahandi n'ise muri banki y'urukundo nta gisigayemo, ibyiza byose byari byuzuyemo bimaze gushiramo. Ni nayo mpamvu harimo ibyiza byinshi warabikijemo amarangamutima menshi. Niyo ukoze agakwakantu gato yakababaje mugenzi wawe ntagafata nk'ikibazo, kuko abakirimo ibindi byinshi. Nagiranye na banki niba ufitemo 100,000 ukabikuza 10,000 harakiramo 90 yagufasha gukomeza ubuzima. Niyo mpamvu n'ahandi harimo ibintu byinshi byiza, niyo ukoze akantu kamwe katari keza bitume byinshi bisigayemo byindi umuntu ataba atita kuri ka kandi katagenda, ahubwo akomeza kwita ku byinshi bisigayemo. Ntabwo twavuga ibishobora kumaramo amarangamutima y'urukundo byose ngo tubirangize, ariko turavuga iby'ingenzi kugira ngo uwo nkurikiye uramutse ubyirinze byagufasha kandi bikagukomereza umunezero mu muryango wawe. Ibi tugiye kwibandaho ni ibikunda gutera ibibazo bikomeye. Icya mbere gishobora gutuma amarangamutima y'urukundo rwa mugenzi wawe agabanyuka muri ya banki y'urukundo navuze, navuga ko icya mbere kiva ku ijambo nkoresheje ryitwa ingare. Ijambo ingare cyangwa ubugare ni ikintu gishobora kwica imibanire kigatuma ya banki y'urukundo isigaramo ubusa. Ni umugore w'ingare. Iri jambo rikunda gukoreshwa ku bagore cyane cyane aho usanga bashaka kurenga inshingano zabo bagashaka gutegeka abagabo, kandi Imana yaragize umugabo umutware w'umuryango. Iyo umugore rero ahoza umugabo ku nkeke agashaka kuba ari we uyobora, atanayoborana urukundo ahubwo ayoborana agasuzuguro, mumbabarire gukoresha iyo mvugo, kuko umugore ajya kwitwa ingare kuko ataba afitemo no kubaha mu byo akora byose. Ibyo rero bisenya umubano, kuko umugabo ufite umugore umeze atyo buri teka ahura n'ikibazo cy'uko umugore adashobora kumuha icyubahiro akwiye. Bituma muri ya banki y'urukundo rw'umugabo rero rugenda rukendera akagezaho azahinduka ikinya, kuko umugore umeze utyo kumubuza cyangwa gushaka guhindura imyitwarire ye ntibyoroha. Ubigereranywa n'imvura idashira, nk'uko umwami n'umunyabwenge Salomo mu gitabo cy'imigani igice cya 27 kuva ku 15 kugeza ku 16 yabivuze. Yaravuze ati, aravuga ngo umunsi w'imvura y'urujojo rudahita n'umugore w'ingare uvuga urudaca birahwanye. Kuri 16 ushaka kumubuza ni nko kubuza umuyaga, uzamufata anyerera nk'amavuta. Inzobere mu bijyanye n'imitekerereze yakoze ubushakashatsi ku miryango myinshi asanga ikibazo cy'abagore b'ingare kiri mu biza ku murongo wa mbere mu bisenya umubano w'abashakanye. N'undi mushakashatsi witwa Gallup Paul yemeje ko mu makosa akomeye y'abagore kuba ingare riri ku murongo wa mbere. Ushobora kwibaza uti, ese kuba ingare byagaragara gute?
ni igihe umugore atagira icyo akora cyiza, ntagisha inama umufasha, afata ibyemezo atitaye uko mugenzi we yabifata, kandi ntakurwa kwizima. Ntacyo akora na kimwe mu rugo, ntabyuka kare, yafite ubushobozi, atunze televiziyo, yirirwa imbere yayo, cyangwa akirirwa azenguruka mu baturanyi, ntakunda gusenga, akoresha amafaranga uko abyumva, nta kwiteganyiriza, abaho ubuzima burenze ubushobozi bwe, ntajya aganira n'umufasha we, ntajya yita ku byiyumviro by'umufasha we, ntiyita ku nshingano ze ndetse n'iyo kurera abana. Uyu mugore umeze gutya ntaba mu rugo bihagije, ku buryo usanga atamenya ibyaho, ntashobora kuvuga ijambo ryiza, keretse iyo ashaka hari wenda gusabana n'umugabo we mu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina. Ntacyo ajya atunganya mu rugo, n'ibyo asanze bitunganyije nta bisiga uko yabisanze. Isuku yo mu rugo nta kimubwira. Ni umuntu uba ushaka gushimisha intekerezo ze atitaye kubo bari kumwe, abashaka kwitwara nk'uko yamenyereye mu rugo ndetse no hanze y'urugo, agashaka kuyobora no gutegeka abo bahuye bose. Nta kintu na kimwe akorera ku gihe, ntajya anezerwa cyangwa anyurwa, igihe cyose ahora ashaka kuyobora cyangwa akabaho atagira icyemezo gihamye afata. Igihe cyose rero ntananyurwa cyangwa ngo ashimishwe n'umugabo yashatse cyangwa ubuzima abayemo. Niyo mpamvu igihe cyose aba ashaka gufata ibyemezo. Hari ikintu abagore benshi batazi ku bagabo, nubwo ntaho byanditse ariko biri muri kamere y'umugabo. Umugabo agira undi mugabo inama iyo gusa yayimusabye. Ariko kugira ngo byumve neza reka mbigusubiriremo, umugabo kugira ngo yibwirize kugira undi mugabo inama, ntashobora gupitinyuka kubikora. Umugabo agira undi mugabo inama iyo gusa yabimusabye, mu rwego rwo kubahana hagati y'abagabo. Nta mugabo ushobora kugira undi mugabo inama yibwirije, oya. Ashobora kubona ko hari ikibazo ariko agategereza ko mugenzi we yikemurira ikibazo uko abyumva, noneho yashoberwa akaka inama. Iyo azatse rero nibwo mugenzi we ashobora kugira icyo amumarira. Hari umugore umwe wigeze kurakara, yararakaye kuri utuntu duto duto two mu rugo, noneho bituruka ku kantu kamwe. Umugabo mbere y'uko bajya kuryama, umugabo yabajije umugore we ati, ese wibutse gufunga n'ingufuri umuryango wo hanze? Umugore amusubizanya ineza ati, nafunze nta kibazo mugabo mwiza. Ariko umugabo arahaguruka ati, reka njye kwirebera. Icyo gikorwa cyo guhaguruka akajya kwirebera, umugore yagifashe mu buryo bubiri. Ubwa mbere yibajije niba akeka ko amubeshya, ko ntabyo yakoze, kugira ngo amufate afite ibimenyetso amushinje ko ari umubeshyi. Uburyo bwa kabiri, umugore yatekereje ko umugabo amubonamo igicucu, nta bwonko cyangwa ubwenge agira, ku buryo yakwibuka ko yafunze n'ingufuri cyangwa atafunze. Ibyo bintu rero ko kantu ko guhaguruka akajya kwirebera byarakaje umugore, ubwo atangira kubaza umugabo ati, se usanze ni ikigoryi, usanze nta bwenge ngira, ubwo se washakaga kuneka iki? Avuga amagambo menshi. Umugabo utari witeguye iyo mvugo, nyuma yo kwitwa mugabo mwiza, agahita abona umugore arahindurije, kuko agiye kureba niba koko umuryango ufunze n'ingufuri yaguye mu kantu arumirwa. Ubwo intonganya ziravuka, umugore yiyibagiza ko muri kamere y'umugabo hari ibintu biba biri muri we utahindura, kuko nk'umutware w'urugo yumva nubwo umugore yafunze, ariko nk'umugabo agomba kumenya ko aryamye inzu ye ifite umutekano. Ubwo rero kubikora ntabwo yari agambiriye kugira icyo anenga umugore we, ahubwo yagira ngo aturishe umutima we, ajye kureba koko ko hafunze, nk'inshingano y'umugabo arangize inshingano yo kumenya ko urugo rufunze maze abone kuryama. Umugabo niwe wugarira urugo no mu Kinyarwanda byahozeho. Ubwo rero ibyo biri mu buryo ateyemo, ngo uwo mugore yarababaye amenye ko ariko abagabo bateye, kandi byarabateje umwuka mubi kugeza ubwo bageze igihe cyo gushaka ubufasha biturutse kuri ako kantu gatoya gusa.
Si bose bita kuri icyo kintu cyo gufunga inzu, ariko abenshi bamenya uko urugo rufunze neza bakaryama bafite umutekano. Ikindi kintu gishobora gusenya umubano w'abashakanye nakita umujinya, nakwita umujinya w'umuranduranzuzi, angry outburst. Umuntu agira umujinya akenshi kuko mugenzi we aba yakoze ibyo undi atifuza, bigatuma arakara. Akenshi iyo umuntu arakaye yumva yaha isomo mugenzi we, rimwereka ko yamuhemukiye. Buri wese aremye ku buryo muri we afite intwaro yitabarisha igihe ahuye n'ikimutera kumva babaye muri we. Izo ntwaro rero umuntu azikoresha iyo ari ngombwa. Izo ntwaro zishobora kuba ibiganiro, intonganya, imirwano, ibitutsi, inturo, ndetse no kwicecekera n'ibindi. Uko uhitamo iyo ugiye gukoresha kandi ukayikoresha igihe kinini, kuko hari ibyo mutemeranyijwe na mugenzi wawe, ubugabanya cyangwa ubikuza muri ya banki y'urukundo, ikazagira aho isigaramo ubusa. Umujinya ni amarangamutima asanzwe umuntu ashobora kugira bitewe n'ikibazo runaka. Kandi na Bibiliya iravuga ngo nurakara izuba ntirikarenge ugifite uburakari, kugira ngo utabyara icyaha. Kurakara birashoboka, ariko ni byiza kwicara ukitonda, ukabanza ukareba icyakurakaje niba gifite ishingiro n'icyo wagikoraho. Byaba byiza mukagikemura kitaraba ikibazo. Ariko umujinya nise umuranduranzuzi cyangwa uburakari, uyu ni wa wundi ugira ukagukoresha ibindi bibi byinshi. Akenshi usanga umuntu yicuza ibyo yakoze kubera uburakari kandi bitari ngombwa. Ugasanga umuntu asigaye arwana n'ingaruka z'uburakari yagize. Mu yandi magambo, uyu mujinya w'umuranduranzuzi wongera ikibazo ku kindi aho kugira ngo ukemure ikibazo. Uyu nawo ushobora gusenya umubano w'abashakanye. Abafasha baterwa impungenge n'uburakari bwa bagenzi babo, kandi uburakari bwabo bukabakora ku mutima cyane. Uwarakaye yumva uburakari bwe bufite ishingiro akurikije iby'umufasha yakoze. Nubwo bwose kurakara kwaba gufite ubusobanuro, ariko buri teka ntabwo bugenda bwonyine, ahubwo busiga ibikomere by'umutima. Ugasanga niba umugabo cyangwa umugore aguhemukiye, ni ukuvuga akoze nabi, nawe urarakaye, ubwo ikosa rigiye gukosozwa irindi. Ukaza gusanga birangiye ikibazo kidakemutse, ahubwo bibaye bibi kurushaho. Nubwo watekerezaga ko kurakara bihita bikemura ikibazo ako kanya, ariko wibagiza yuko hari aho ukomerekeje handi hashobora kugira ingaruka zitari nziza mu mibanire yawe n'umufasha wawe. Nubwo uwarakariwe yumva ababaye, ariko na nyirukurakara ubwo burakari bukaze, nawe ntabwo aba atekanye, kuko ayo marangamutima atuma urakaye atamererwa neza. Abagabo nibo kenshi bakunda kugira umujinya ukomeye nise umuranduranzuzi, ariko abagore bakagaragaza kwihangana, nubwo tuzi ko aribo bagira amarangamutima cyane. Ariko nubwo byaba amagambo umubwiye yamukomeretsa gusa, ku bagore kugira ngo akire agahinda yatewe n'ubwo burakari biratinda, mu gihe mu bagabo birangirira aho. Ariko umugore ashobora kubibika kugira ngo cya kintu kikubabarireho cyangwa byongere bisubire mu buzima busanzwe, bikazagufata igihe, ndetse havuka n'ikindi ukabona aragenda abyongeraho, na bya bindi bya kera akagenda abibyutsa bigaruka akabigira bishyashya byose. Wowe unkurikiye, ndagira ngo nkwibutse ko iyo umujinya uhoraho ibihe byinshi mu muryango, uba watwaye umwanya w'amagambo meza y'urukundo yagombaga kurangwa mu muryango. Ubwo rero muri ya banki y'urukundo twavuze, aho kubitsamo urimo urabikuza kenshi kubera wa mujinya wawe ukomeye, ushobora no gukurikirwa n'amagambo mabi, ibikorwa bibi, ndetse rimwe na rimwe ukabona kwicuza. Uburakari bumeze butyo kuko niba mujya mukurikira amakuru atandukanye, hari abagore bageraho bakica abagabo babo cyangwa abagabo bakica abagore babo, bababaza bakavuga ko babitewe n'uburakari bukabije batabishakaga, cyangwa se umugenzi wabo yakoze iki nawe
zirwanaho n'ibindi n'ibindi, ubwo ukaba ushyize ubuzima bwawe mu kaga ndetse n'ubwo umuryango wawe wose ukaba uteje icyasha kitazashobora kuvaho. Ese ko kubana n'umuntu bitoroshye kandi ko hari byinshi umufasha wawe ashobora gukora bitagushimishije, aho kwirinda kurakara byaba byoroshye? Ye, rwose birakomeye, ariko birashoboka cyane kwerekana amarangamutima yawe uko yaba ameze kose, ariko udakomerekeje umufasha wawe, utamuteye uburwayi cyangwa igikomere cy'umutima, cyangwa ngo umutere ubusembwa bwo ku mubiri. Kugira ngo bishoboke, ni uko umenya uko wagaragaza amarangamutima yawe bitabaye ngombwa ko ubikuza muri ya banki y'amarangamutima y'urukundo muri mugenzi wawe, kandi icyifuzo cyawe kikumvikana ndetse na mugenzi wawe ntahakomerekere. Nguha urugero, wenda uratashye usanze umugabo na amafaranga mwari mufite, wenda mwari muyafite umushinga runaka, uratashye usanze ya mafaranga ntayahari, umugabo yayatwaye kandi yakugishije inama, ni menshi. Uratashye uyabuze, mugabo aratashye, aho kugira ngo atumwe kugwa sitangiye guhita utangira kurakara, azasanga uburakari bwakubanye bwinshi. Aho kugira ngo uhite urakara utongane ubaze iby'amafaranga, baza witonze, tese amafaranga twari dufite ahangaha ko nayabuze wayatwaye? Nakubwira ko yayatwaye, ese mwagiye kuyakoresha iki? Akubwira icyo yagiye kuyakoresha, wenda mvuga ikintu gifitiye umuryango inyungu cyangwa kidafitiye inyungu, ese umubaze nawe use ko kitangishije inama mbere yo gufata icyo cyemezo. Akubwira impamvu yabikoze, wenda yabuze umwanya cyangwa yaguhamagaye ntibyashoboka kubera ikibazo cyo gukituma ntaho ritamukundiye, ariko ubanze umenye inzira byose byaciyemo agusobanurire, noneho nawe umubwire uti nubwo wenda wabikoze utambwiye cyangwa bitari kuri gahunda, ntibinshimishije, birambabaje ko tuba twafatiye ibyemezo by'ubuzima hamwe ukanca inyuma ugakora ibyawe tutabanje kubiganiraho, ntabwo ari ibintu byiza, birambabaza, ibyo bintu bikankora ku mutima. Agusaba imbabazi, akubwira se ko bitazasubira, akubwira ko yabikoze ndabona ko ari byiza, gutyo gutyo gutyo, urumva bitumye umwereka amarangamutima yawe kubabaye ko ibyo bintu yakoze bitagushimishije, ariko ntunamukomerekeje, kandi nawe ntibitumye ugira gute urinda kugira ingaruka z'uburakari muri wowe. Niba mu muryango wawe hajya hagaragaramo umujinya uteye ubwoba, uwo ni se umurandura nzozi, nagusabaga ko wahindura ukareba uburyo izo ntwaro zawe wazikoresha zidateye ikibazo mu muryango. Ibi bishobokera uwifuza kugira ubuzima bwiza, akanezerwa mu muryango ndetse agakomeza kunezeza uwo bashakanye, kuko ni wo wari umugambi w'Imana mbere iri mu muntu. Yemeye ko umuntu abana n'undi, ntabwo yifuzaga ko umuntu abaho yihambiriye ku wundi cyangwa aba mu muryango by'amabura kindi. Oya, ahubwo Imana yifuzaga ko urugo rubamo umunezero, aho abarugize bose bifuza kurubamo igihe kirekire, kuko ariho hantu baruhukira kandi bakishimira. Ariko nimba ubona imiterere yawe cyangwa ubwo burakari bwawe ugenda bukurusha imbaraga bakagukoresha ibyo utatekereje, aho ukeneye ibihe bikomeye byo gupfukama ugasenga ugasaba Imana kugira ngo igufashe guturisha iyo kamere mbi iri muri wowe, kugira ngo ureke gukomeza kuba ikibazo mu muryango, ahubwo ube igisubizo cy'umuryango. Kandi nta kijya kinanira, nubisaba bishyizeho umutima izabigushoboza. Ikindi gishobora kwica umubano w'abashakanye ni ugucyurira mugenzi wawe. Niba ushaka ko urugo rwawe rusenyuka, uzajya ucyurira uwo mwashakanye. Ubushakashatsi bwerekanye ko ingo nyinshi zisenyuka kubera ko abazigize bahora bacyurirana. Nawe ibaze, niba uhora ubwirwa ko utagira ubwenge, uteye nabi, nta gitekerezo wagira, wagatangaye, ikindi cyakuva mu kanwa ni iki? Nibaza niba ufite umutima, ese ugira ubwonko, n'umwana w'igitambambuga akurusha ibitekerezo, nawe ibe uko uteye, warezwe gute, uzaba nk'abandi bagabo ryari, uzigira inama ya kigabo ryari, kungana uko, ukusa uko, ko witwara uko, ukomeze, n'ibindi byinshi. Yaba ibirebana n'imiterere yawe, yaba ibirebana n'imitekerereze yawe, yaba ibirebana n'ubwenge bwawe, yaba ibirebana n'ubushobozi bwawe, ndavuga bwo kumufuka uko wifashije, yaba ndetse n'ibirebana n'imibanire yawe n'abandi, n'ibindi n'ibindi, cyangwa ibirebana se n'inshingano zawe. Ibyo byose umuntu yaba arabigucuriramo aho ufitemo ikibazo cyangwa intege nkeya, byitwa inturo. Kubera iki? Kubera ko ari ibintu bihoraho
bikaza guhinduka ikibazo. Igikurikiraho rero nta kindi uretse kubona ko aho hantu hatari umwanya wawe. Ugahitamo kwishakira ubuhungiro ukabivamo. Impuguke mu by'imitekerereze yitwa John Gottman n'abandi bashakashatse ku bijyanye n'imitekerereze berekanye ko gucyurira biri mu by'ingenzi bitera gutandukana kw'ingo. Umujinya wonyine kuko akenshi uza rimwe na rimwe hakabaho ibihe byiza n'agahenge bishobora kuba bitaba ku rwego rwo gusenya imiryango, nko guhora uri ku nkeke y'inyuro cyangwa guhora ujorwa akukoze kose cyangwa mu yandi magambo mvuga ngo uba kritike. Byo gucyurirana bibayeho igihe kirekire, usanga ucyurirwa ageze aho akitakariza icyizere, ubwo no kwizera abandi ndetse n'uwo bashakanye bikaba ikibazo, bikaba ari byo bituma urugo rusenyuka. Umugabo uhoro acyurira umugore cyangwa amushinja umugore nawe icyo akora ni ukuva muri icyo kiganiro cyangwa akirwanaho, nawe agashaka impamvu ashingiraho nawe acyurira cyangwa asebya mugenzi we, ugasanga bibaye urudaca, bibaye urusobe. Igikurikira kenshi ni imirwano ndetse n'amagambo akomeretse. Iyo izo nkuru zihoraho rero usanga muri abantu y'urukundo nta gisigayemo, byose byarashizemo. Igikurikiraho nuko abagize umuryango basigara nta mpamvu nimwe bumva baguma kubana muri ubwo buzima bushaririye, nibwo niyo bashatse umuntu wo kubafasha ngo abunge bongere basubize ibintu kuri gahunda, usanga umugore akubwira ngo gusubirana n'uriya mugabo ntibigishoboka, cyangwa umugabo ati gusubirana n'uriya mugore ntibishoboka kuko nta souvenir cyangwa ikintu kimwe cyiza basigaranye muri we yashingira hakomeza kubana n'uwo bashakanye. Ahubwo usanga kenshi agenda areba ibibi gusa ndetse na twa tundi dutoya dukozwe nta n'umutima mubi uturimo, umuntu akadushakamo impamvu. Hari benshi naberura akakubwira ati urukundo rwanshizemo kubana n'uriya mugabo ni ukwihambira kubera abana, cyangwa se kuko ntafite ukundi nabaho, cyangwa se ukabona umuntu yirukiye gushaka ubufasha mu nkiko kuko niba bafite imitungo niyo abasigajijeho amaso kuko nyiri iyo mitungo we nta sano baba bagifitanye. Umuntu akitwaza ati ejo cyangwa ejo bundi umuntu atazananyica kuko nta kinkunda, asigaye anyanga, narabonye umwanya uhagije wo gukiza amagara yanjye, ubwo rero nta kumuntu uri mu rugo, ubwo rugo rugasenyuka gutyo. Icy'ingenzi rero mugenzi wanjye ni uko hari ibintu byinshi n'imyitwarire myinshi ishobora gutuma umuntu asenya urugo cyangwa ababaza mugenzi we, cyangwa ni ugusenga ugasaba Imana kugira ngo igufashe guhindura imyifatire n'imyitwarire yawe, ukajya usenga buri gitondo usaba Imana kugira ngo uwo munsi wose igufashe gushimisha uwo mwashakanye kugira ngo mubashe kugendana mu rukundo neza. Ikiganiro cyacu gihagarariye aha bari kumwe na Gata Ruhangara. Ndakurarikira kuzaba ku hafi nyakiramajwi yawe ubutaha ngo uzumve umugabane wa kabiri w'iki kiganiro. Nagira n'urugo rwiza rufite gahunda nziza kwakira bose neza rurimi biganiro byiza ese bya babipfira hehe ingozu baramabanga n'amabanga. Nagira n'urugo rwiza ndabari zabo bose mana kwaba babigwamo cyane esuwa hinduka ninde ko bose bitana ba mwana hari n'ubwo bidogera marasaga teba. Dusenge. Uwiteka mwami wacu, nkweretse ingo zifite umubano utari mwiza ngo zigenderere, uhindure imitima y'abagore n'abagabo bazigize maze bongere bubake icyizere muri bo ndetse no mu bo bashakanye,
bityo urukundo rubishingiro ry'urugo rwabo babane banezerewe. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Tekereza neza ugiye muzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba. Umva re, tega amatwi byiteho nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4.